Abapasiteri benshi bavuga ko hari igihe umunsi umwe tuzumva impanda ivuze tukitaba iyaduhanze, ariko iyo umuntu avuze ngo kwitaba Imana umuntu wese ahinda umushyitsi, kandi abapasiteri baratwigishije ko kwitaba Imana ari ibintu byiza. Ni gute iyo umuntu yitabye Imana turira tukaboroga? Ni gute turira tukaboroga kandi twarigishijwe ko kwitaba Imana ari ibintu byiza? Ko hari umunsi umwe tuzumva impanda ivuze, Mesiya ahagaze ku bicu maze akavuza impanda, maze abariho n'abapfuye bose bakumva impanda, bose bakumva ijwi rye, maze bakabyuka bagahaguruka bamusanganira. Ariko ni gute iyo umuntu bavuze ngo yitabye Imana twese ducika ururondogoro, tugacika umugongo, maze tugatangira tukarira, maze tukamera nk'abari kuriha inka y'inyangara? Ibyo nibyo nshaka kumenya uyu munsi wa none. Ndagira buri muntu wese wumva ino video aze kunsubiza, maze ambwize ukuri, ambwire niyihe mpamvu abapasiteri kuva kera basogokuruza n'abatubanjirije bose twabyirutse batwigisha ko hari umunsi impanda izavuga, hari umunsi Mesiya azahagarara ku bicu, hari umunsi Mesiya azahagarara ku bicu maze akavuza impanda. Uwo ni Yesu Kristo, akavuza impanda, maze yamara kuvuza impanda, maze abapfuye bari mu bituro n'abazima bose bakamusanganira kuko bazabumbishije ijwi rye. Ndagira umuntu wese wumva ino video agikora subscribe ku Nzozi TV 1, agikora like, agikora share, maze ansubize iki kibazo muri comment section, ambwire ngo nihe mpamvu ituma iyo umuntu bavuze ngo yitabye Imana twese ducika ururondogoro, maze umugongo ugakatika kubera inkuru mbi twumvishije. Ibyo biterwa n'iki? Nicyo nshaka kumenya aka kanya. Munsubize muri comment section, unsubize mu magambo make, umbwira ngo niye mpamvu ituma buri muntu wese acika umugongo tukarira, ukajyamo turishyura inka ya nyangara, kandi twarigishwe yuko ubwo Mesiya azahagarara ku bicu twese tuzumva ijwi rye, akavuza impanda, twese tukumva ijwi rye, maze tukamusanganira mu bicu. Haba bapfuye yaba bakiri bazima, twese iyo nka n'abakuru n'abazima bose tukamusanganira, maze tukajya kwishimira ubwo bugingo buhoraho. Ni ukubera iki tuzaba twishimira icyo kintu? Ariko uyu munsi wa none iyo umuntu tuvuze ngo yitabye Imana twese ducika ururondogora. Nawe uyu munsi uri kunyumva bakubwiye ngo Imana iraguhamagaye, ndakubwira ntiwayitaba habe na gato, ntiwayitaba pe, ntiwayitaba. Ndakubwira ngo baramutse bayihamagaye, iguhamagaye aka kanya ntago wayitaba. Iramutse izi nimero yawe ikavuga ngo 002345, nta igakompoza iyo nimero, maze ukumvira sonye, wareba ukasanga ni Imana iguhamagaye, ntago iyo telefone wayitaba. Ndakurahiye pe, ntiwayitaba. None ndagira umbwire uyu munsi wa none niye mpamvu yatuma utayitaba, kandi kwitaba Imana ari ibintu twigishijwe ko ari ibintu byiza. Na pasiteri ubwo aramutse yitabye Imana imuhamagaye, ndakubwira ko iyo telefone yayikupa pe. None niba na Musenyeri, niba na Padiri baramutse Imana imuhamagaye aka kanya kuri nimero 002345, ntago iyo nimero ushobora kuyitaba. Ni ukubera iki? Ndagira umbwire ngo muri comment section, umbwire ngo niyihe mpamvu. Ariko nkwibutsa gukora subscribe, ugakora share, ugakora like, maze ugatanga itekerezo cyawe. Aha ni ku Nzozi TV 1 rwose, ya televiziyo yanyu mwishimira. Twemeje kwibaza iki, twibajije iki kibazo, twaje twibaza iki kibazo kigira giti: ni ukubera iki utakitaba nimero y'Imana iramutse iguhamagaye? Hey, noneho ntago bisanzwe hano ku Nzozi TV 1 tuzanya gashya. Mudusubize muri comment section, mutubwire icyo kibazo tubabajije niba ari icyo koko, niba twibeshya ni ukubera iki. Tujya twumva ngo abantu benshi ahangaha bapfuye, baba bishwe na kanyanga, baba bishwe n'iki, baba bishwe ni, ariko twese turarira pe, tukarira tukaboroga, tukibaza tuti ibi bintu bituruka kuki twese turira, kandi bivugwa yuko abantu bitabye Imana. Umuntu yakoze accident twese turarira, kandi tuzi ko nta yindi nzira ijya ku Mana cyangwa ijya mu ijuru keretse urupfu, kuko na Yesu Kristo yanyuze mu rupfu.
ariyo nzira, ari rwo rugero rwiza rutwereka ko tutagomba kurira. Ariko kuki tugomba turira kandi dufite ibyizerwa twasomye twigishijwe kuva na kera? Kuki turira? Kuki utinya kwitaba Imana wowe? Ari nawe ubitwigisha, kuki utinya kwitaba Imana? Aha ni ku Nzozi TV 1, urakora subscribe, ukoresha like maze utanga igitekerezo cyawe. Ciao ciao ciao.